Mwaramutse bwana Shukurani. Mwaramutse mwaramutse. Turi mu gitondo cyo kuri uyu wa gatandatu ni ku itariki ya 11 Ugushyingo 2023 i Kigali mu Rwanda. Tugeze ku isaha saa 11 za mu gitondo, nkaba nifuza kukubaza amakuru y'ingenzi azindutse avugwa muri iki gitondo ajyanye n'imirwano ikomeye imaze iminsi iri ku hagati ya M23 ndetse na FARDC. Kugeza ubu muri iki gitondo byifashe bite? Urebye muri iki gitondo igoma byifashe neza, usibye Ruvuma wenda y'ibikoresho bya gisirikare ndetse n'abasirikare barimo barazamuka berekeza za Masisi, ariko urebye patrouille imeze neza, nta kibazo cyaba kigeze kiba mu ijoro kidasanzwe, keretse wenda nimba hari ibice ntegereye byaba byabayemo. Ubundi nibyo ngibyo, harimo harazamuka ibibunda binini biri mu bimashini byabyo bimwe bya PM. Ibyo birimo birazamuka nyine, bigaragara yuko ibyo byose Masisi ashobora kuba haza kuba imirwano ikomeye. N'ibindi bishya bazanye kuvuza uti biri kuzamuka muri urukerera, biri kuzamurwa, n'ibiherutse kugezwa igoma cyangwa n'ibyari bihasanzwe? Urumva ni byari bisanzwe, ariko ukurikije ibyagiye mu gitondo n'ubundi bikomeje kugenda bijya muri Kibumba, mu kibaya cya Kibumba, n'ibiri kuzamuka muri Masisi, hashobora kuba hari n'ibindi bishyashya byaba byaraje, kubera yuko noneho urabona yuko ari byinshi ugereranyije n'ibindi byose. Kandi kindi, abasirikare biyongereye cyane, harimo haratambuka amakamyo azamura abasirikare iyo ruguru, hashobora kuba rwose haba imirwano tutigeze twumva na rimwe. Yego, ku munsi w'ejo Kawaya yatubwiye ko mu mujyi wa Goma habera inama idasanzwe ya gisirikare yitabiriwe na guverineri mushya ndetse akaba n'umuyobozi w'ibikorwa bya gisirikare, hakaba yari harimo n'abandi bayobozi bayoboye urugamba. Mu byaba byaravugiwe muri iyo nama, hari ibyo waba warabashije kumenya ngo dusangize? Urumva kubera yuko n'ubundi dutegereza itangazo, nta tangazo ryari ryaza, ariko kuko njyewe nabonye nanjye abari bitabiriye ibikorwa, nubwo twakomeje kuburana kuri telefone, harimo abahagarariye imitwe y'abawazarendo, harimo abahagarariye imitwe y'aba FDR, abahagarariye FARDC, hano harimo nka wa wundi Sikabwe uherutse gushyirwa kuyobora operation z'igisirikare, n'abandi bagenda bahagarariye abacancuro. Nuko nabo ngabo bitabiriye ibyo bikorwa nyine, ahubwo urebye Bujumbura iri mu mujyi ikigirenge gisirikare, bigaragaza yuko mu byo baganiriye harimo ibijyanye no kurimbagura M23. Yego, kugeza magingo aya biri kugenda bigaragara ko leta ya Kinshasa isa n'aho yamaze kugenda igerageza imbaraga zose za gisirikare yari ifite. Ndavuga ku ikubitiro bwa mbere ubwo byari bikomeye, hazanwe abagize imitwe yitwaje intwaro, ni ukuvuga FDR Mayimayi Nyatura, abageze imbere M23 bakubita inshuro. Ku nshuro ya kabiri bazanye abagize itsinda ridasanzwe rishinzwe kurinda umukuru w'igihugu, birangira badatanze umusaruro. Ku ikubitiro rya gatatu bazanye Hibu Special Force, nayo ntiyatanga umusaruro. Ni mu gihe kandi ku nshuro ya kane bazanye bamwe mu bacancuro ba Wagner Group, nabo birangira nta musaruro. Ku nshuro ya gatanu bazana igisirikare cy'u Burundi, ibi nabyo biri kugenda bimera nabi cyane. Ibi bizarangira bite mu gihe bigaragara ko imbaraga zose leta ya Kinshasa yiyambaje za gisirikare nyuma yo gutera ngo ibiganiro nta musaruro biri gutanga? Ubundi njye uko mbona, ukurikize uko bizagenda, wenda nababihuza niba ushobora kuza kuba uyu munsi mu mujyi wa Goma bitoroshye, bizarangira n'ubundi ibibazo bikemuwe n'abanyekongo ubwabo, bizarangira n'ubundi ari uko wenda leta ya Kinshasa yemewe kuganira n'umutwe wa M23, ibibazo by'intambara bikaba byarangira, naho ibindi biragoye cyane. Cyo koze wenda abitewe n'uko atari ubwa mbere yaba ibikoze, umuryango SADC niwo wohereza abasirikare babo, wenda bo bashobora kuza kurayo M23 mu bice yaba yarigaruye, kubera ko bitabaye ibyo, ibi byose bindi byarangije kugaragara yuko ari ababishakira amafaranga, ari ababishakira akazi. Ubwo wenda navuga nka MONUSCO, navuga nk'abasirikare baturutse mu Burundi bari mu mbonerakure,
Yego kugeza magingo ya biri kugaragara ko nubundi abaturage batuye mu ntara ya Kivu y'Amajyaruguru ari bingaruka zikomeye ziri kugenda zigeraho. Ibi ndabivugira ko abaturage barenga 60,000 kuva imirwano yatangira kuva ku itariki ya mbere ukwakira 2023 bamaze kuva mu byabo. Kugeza ubu ngubu haba wenda ari itsinda ryiyegeranyije ry'abaturage rikaba ryatuma intumwa ya rubanda kuri Kisekedi bakamusaba ko yewe nda yahagarika imirwano. Ibyo sinzi impamvu ahubwo tutabikomojeho mu bintu bishobora kuba biribuze guteza imvurwano muri Kivu y'Amajyaruguru ndetse no muri Kivu y'Amajyepfo. Hari imiryango mpuzamahanga yemeje imiryango y'abasosiyete sivile biyemeje gukora imyigaragambyo kuzigeza ikibazo kizakemukira. Handikiye igihugu, handikiye guverinoma ya Kongo bayibwira yuko igihe bayihaye bazabakemura ibibazo byaravuntura bigomba kuba byarangiye. Nta kintu babikozeho. Ubu rero hagiye kuba imyigaragambyo, ari nabwo bwoba dufite muri iki gitondo ko ashobora kuza kuba imyigaragambyo ikomeye. Kandi bo bavuze yuko nzaza leta M23 iva muri Kongo cyangwa se izemera kuganira iyo myigaragambyo itari yahagarara. Ubwo ndumva nicyo ngicyo wenda abasivile cyangwa se abaturage baba barimo barakora kugira ngo wenda Kongo guverinoma yayo igire icyo ibwira mu bijyanye no kurangiza iyi ntambara, kuko birimo biratuma abaturage bahunga ari benshi, birimo biratuma bapfa ari benshi, amashuri, ibikorwa remezo byose biri gusenyuka bitewe n'iyi ntambara. Ni ikibazo rero gikomeye. Yego kugeza magingo ya bikomeje kugenda bigaragara ko umunsi ku munsi leta ya Kinshasa igenda igaragaza ko ikibazo cyakemurwa n'intambara, ariko bikagaragara ko nubundi mu gihe cy'urugamba abasirikare FARDC usanga batabasha kwitwara neza. Ubundi ubona biterwa n'iki? Kuki abasirikare batabwira abanyapolitike by'umwihariko Kisekedi bamubwire ko babona ko nta bushobozi bafite bwo kuba bahagarara imbere ya Muventura bakayisubiza inyuma? Icya mbere kiba mu gisirikare cya FARDC nakubwira sinabisha wenda iby'igihugu, ariko icya mbere kibamo ni indanini, ikindi ni amacakubiri. Ngira ngo mwumvishe igisirikare ejo bundi warashwe nanako wishwe n'abaturage kandi atanzwe n'abasirikare bagenzi. Ibyo ngibyo nakindi ni biterwa n'ubundi n'amacakubiri ari mu gisirikare cyo konze ari itangazo ndenga mu kanya bwa yashyize hanze yuko ngo barimo barasaba benshi bameze nk'abasaba imbabazi banababajwe n'urupfu rwa ya Patrick Rukatura wapfuye kapiteni. Bavuga yuko ngo bababajwe nabyo ndetse basaba imbabazi umuryango wiwe. Urumva wenda biramutse bikomeje byazaba wenda hazavamo aya macakubiri. Mu bisobanuro batanze byibanze kuki, basobanuye ko byatewe n'iki kugira ngo uriya nyakwigendera agirirwe nabi bigeze hariya? Nta gisobanuro kindi ni ukwihanganisha. Niyo mpamvu mubwira ntabwo birajya mu buryo, wenda nibyo birabaye barabwamaganye ubwo bwicanyi bwamukoreye. Kubera yuko impamvu babwamaganye ni uko bari kuvuga yuko ari abasivile, nta bwicanyi, ntabwo bari gusobanura nyirizina
kaba kabiteka ngo bagire icyo bagaragaza bagiye gukora ariko wenda n'icyo narinshimiye nari mbivuze mbikomoje ku bijyanye n'amacakubiri ari mu gisirikare cya FARDC aricyo gituma bakomezwa no gutsindwa kubera gucekana ikindi kandi gituma bakomeza gutsindwa na akavuyo ka guverinoma urumva ibisirikare bingana bigera kuri bitandatu biri guhurira ku gikorwa kimwe bamwe ntibanavuga n'indimi zimwe urabizi abamonutwo n'abayirigwe urabizi ari abarundi wenda bo barumvikana n'abavuga ikinyarwanda ariko mu by'ukuri usanga ntabwo abo bantu bahuje ururimi rumwe mvuga ni ururimi rwa gisirikare rw'imirwano ntabwo bahuje umutima rwose yego mu bihe bitandukanye byagiye bigaragara ko abaturage batishimiye MONUSCO yanze kuba yajya ku rugamba igafashe FARDC kuba yarwanye mu 23 nyuma yuko ku itariki ya gatatu gushyingo 2023 bitangajwe ko M23 igiye kuba yafatirwa mbarigo by'umwihariko ikabuzwa kwinjira mu mujyi wa Goma na Sake ahatangijwe operasiyo bise Springbok yagombaga kuba yahagarika ukuba M23 akigarura mu mujyi wa Goma agusa nyuma y'iminsi mike iyo operasiyo itangiye ndetse hagaragaye n'amashusho ndetse n'amafoto agaragaza aba basirikare ba MONUSCO bari ku mirongo yo kurinda umujyi wa Goma umujyi wa Sake hongeye kugaragara abaturage bakoze imyigaragambyo by'umwihariko sosiyete sivile yitwa Ruca kuki abaturage banenze bikomeye ndetse bakavuga ko badashaka izi ngabo za MONUSCO mu gihe zari zatangiye icyo bari bamaze igihe kinini basaba ikiriho icyo bavuga bo ngira ngo imyigaragambyo wagiye ukurikirana wenda nk'amapankarite nimba ukomeza gukurikira aya makuru hano amapankarite ibintu bari banditseho ni ukwamagana MONUSCO kubera yuko ibyayo byose mu myaka 2020 muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo nta kintu bakoze n'iyo minsi batangiye kuyamagana haciye iminsi ngira ngo ni itandatu basinye ayo masezerano yose ariko M23 igakomeza n'ubundi gusatira ibice bari banarimo bya Sake na magingo aya ngaya yagize imirwano y'uyu munsi hazamutse ibikoresho byinshi ariko M23 n'ubundi iramutse yavanshije byarangira n'ubundi ifashe imijyi wa Sake kuko bagiye kugeraho nimba bageze ku misozi ya iriya yose n'ubundi nyinaho bageze muri Sake ibyo rero nibyo abaturage bavuga bati iyi MONUSCO icyo ishaka ni ukwishakira gusa ubutunzi ni ukwishakira no gukomeza gusa gusahura igihugu ni gukomeza gushaka akazi bashakira aba bantu basirikare nta kindi urumva nimba bageze muri za mushati iyo hejuru za antene za mushati bazigezeho tayari bitegeye uyu mujyi wa Sake urumva isaha wafatwa urumva rero ni ikibazo ngize abaturage nyine bavuga bati MONUSCO nta kindi imbere kudushuka yego kugeza magingo aya byagiye bigaragara ko imwe mu mitwe yitwaje intwaro iri gufasha FARDC igenda igaragara mu bikorwa by'ubugizi bwa nabi ni mu gihe kandi General Christian Chiwewe Songesa umugaba mukuru w'ingabo za FARDC amaze iminsi ari kugira uruzinduko mu ntara ya Kivu y'amajyaruguru by'umwihariko mu mujyi wa Goma yaba wenda mu makuru wamenye hari amabwiriza mashya aba yarahaye abafatanyabikorwa ba FARDC bijyanye n'imyitwarire mu gihe cy'imirwano ndetse no mu rwego rwo kurengera uburenganzira bw'ikiremwamuntu ntabwo ntayamenya ariko ukurikiza ibirego byose barimo barashinga akiri umwami wari ushyigikiye cyangwa se wari ushinzwe operasiyo ibikorwa bya gisirikare n'undi muri ntara yaraye anayoboye biravugwa yuko yashakaga kugurisha intwaro n'ibindi byose kandi bikanavugwa yuko aba bakancuro hari ukuntu barimo barakora n'ubundi intambara ariko badafite ubushake kugira ngo wigeze kumva ibirindiro by'ingabo za ziriya zaturutse muri Burusiya ko FARDC yatwica ibirindiro byabo noneho ntekereza rero yuko arimo arababwira ko bagomba gukora ibyo bagomba gukora ku mbaraga
ngufuta se byabananira bakabagenda ari nayo mpamvu ni kubona muri iki gitondo bisa naho bafite courage mu njyanye no kuzamukana ibikoresho ndetse ari na benshi ibyo ari byo byose hari briefing yaba yarabahaye ijyanye n'uko bagomba kwitwara mu ntambara. Shukurani, hari amakuru nabonye ngira ngo umbwire niba hari icyo wayamenyeho. Biri gutangazwa ko rura rupfu rwa musirikare wiciwe Igoma n'abaturage ndetse bikavuga ko bizagizwe muri na Wazalendo. Hashobora kuba hari uruhare rwa General Major Peter Chirimwami. Izo wamenye ni ibi? Ibyo ngibyo nanjye nabimenye ni mu matangazo nyine arimo agenda akurikirana na ndimo nanjye ndeba mu kanya. Ari byo ngubwira uyu nguyu kiwe washobora kuba yazanye n'imbuto ikomeye ku buryo n'ibijyanye n'ivangura yawe yahanganye nabyo. Barimo baravuga rero yuko ari kirurani yatanze itegeko ngo ryo kwica uyu musirikare, ariko nanjye ntabwo ndamenya nyirize nuko bimeze, kubera yuko yishwe mu gihe kirurani yari yaravuye ku nshingano ze zo kuyobora operasiyo y'urugamba. Ubwo sinzi ukuntu bimeze, cyo kwaze ukurikije mongeye n'ubundi ni ukuvuga kuri uriya mukoroneli yusito kanyuje wagiye muri emuventu yego avuga yuko akiriho, ariko nyine yagiye muri emuventu ku bushake bwa bisobanuye rwose. Ikigaragara ni uko ashobora kuba agiye kuba impinduka zidasanzwe muri iyo farudesi zitigeze zibaho na gato. Yego, kugeza ubu ngubu biri kugenda bigaragara ko umunsi ku munsi ibyago n'amakuba biri kugera ku baturage. Ibi ndabivugira nshingiye ku byagiye bitangazwa mu bitandukanye n'uruhande rwa Muventura, yaba bwana Canisius Munyarugero umuvugizi wungirije wa Muventura yabigarutseho, yaba bwana Bertrand Bisimwa Perezida umutwe wa Muventura yabigarutseho, yaba na bwana Lawrence Kanyuka umuvugizi ku rwego rwa politike wa Muventura yabigarutseho, ndetse na Majoro Wiringo umuvugizi w'igisirikare cya Muventura, aho bagiye bagaragaza ko FRDC kenshi irasaba ubuhumyi mu bice bituyemo abaturage bigateza ibyago ndetse bikangiza n'imitungo y'abaturage. Kugeza magingo ya byifashe bite, haba wenda hari amavugurura ari gukorwa cyangwa se briefing yatanzwe na General Kisiachi wewe umaze iminsi ari mu ntara y'Kivu y'Amajyaruguru kubijyanye n'ibikorwa uruhande rwa Muventura rugaragaza ko bibangamira uburenganzira nzira bw'ikiremwa muntu. Ikijyanye n'icyo yaba yavuze wenda ntabwo turabimenya, nibyo babwira turaza kuba twabimenya n'imyitwarire yabo ku rugamba kuri iyi minsi, ahubwo wenda nicyo nakwivugira ni agahinda k'abaturage kugeza ubundi butari kugaragazwa, kuko harimo abaturage barimo baravurirwa mu bice bitandukanye bya Kirorirwe maze kuvura bikabanane kubavura bikaba byakwanga bakaza hano Igoma, ariko harimo abaturage benshi bababaye bishwe urubozo ndetse baciwe n'ibice bimwe by'umubiri kubera iyo ntambara. Ugahita rero wumva ko ibyo ngibyo byose koko byo gutera ibisasu biraba kandi byangiza abaturage ndetse n'ibikorwa remezo byabo. Hari amashusho, hari amavideo agenda agaragaza ukuntu bagiye basenya amashuri, basenya n'amavuriro, basenya ibikorwa remezo. Numvishije ibijyanye n'ibura ry'umuriro inshuro ebyiri zose muri Igoma. Ibyo byose ni ikigaragaza yuko barwana n'abategetsi. Ibi ngibi rero abaturage bakanabifata nanone no gupfusha umutungo w'igihugu. Urumva wenda turaza kumenya nimba ari briefing yaba yabahaye yagize icyo ikora ku rugamba, turamenya ngo bimeze gute, ariko mu by'ukuri na bidasanzwe ntekereza wenda baba bakwiwe kuri ibyo ngibyo. Yego, kugeza magingo ya nk'abaturage ubona bafite icyo cyifuzo ku bijyanye n'imirwano iri kuba ndetse n'inzira zose zagiye zigaragazwa zakemura ikibazo? Icyo bifuza ni uko nimba Muventura bagomba kuba bayirwanya badateze kuganira nayo, ko FRDC nikora ibishoboka byose bigaragare yuko intambara igomba kurangira. Ikindi bifuza niba ariko ibyo nibyo bizi ku ruhande cyane cyane rw'abavuga Ikinyarwanda, wenda hano muri Kivu y'Amajyaruguru ndetse na Kivu y'Amajyepfo baravuga bati bariya ba Muventura ni abana bacu, ni bakuru bacu, ni barumuna bacu, kubera iki tutakomera kuba yaganira nabo maze nabo bakajya mu muryango w'igihugu?
nuko ubuzima bukaba bwakomeza nabo intambara bukaba bayihagarika. Ni amahirwe n'amake leta ya Repubulika ya Demokarasi ya Congo yigeze ya M23 byibura ngo babemerera ibiganiro ibi n'ibi, noneho wenda tubona yuko M23 yaba yigishije nkana cyangwa se kandi ibyo baba bayisaba, ahubwo ni ukuyimisha isasu kandi ari abana mu gihugu. Ibyo ngibyo rero nibyo bikomeza nyine kuvuga mu baturage bavuga bati ari abana b'igihugu babaretse nabo bakaza mu muryango w'igihugu n'abandi banyagihugu. Yego shukurani, turimo tugana ku musozo, wenda niba ari cyo ntakubajije kicanye n'amakuru waba ufite y'ingenzi yagizwe muri iki gitondo wakitubwira ubundi tugasoza. Icyo wenda utambajije ni ikijyanye na muvunda y'ibijyanye n'ivurwa ry'abasirikare baba bakomerekeye ku rugamba. Hari rwose ikintu abantu kimaze kubarambira, sinzi n'impamvu ntari nanabikubwiye. Mu minsi nk'itatu ishize byatangiye tubona ari ibintu byoroshye ariko noneho byafashe intera, kugeza ubu ngubu ujya kubona ukabona imodoka iraje, iyi ambulance iri imbere, nyuma yaho hakaba hari convoy itwaye abasirikare baregenzi ngabo ngabo baje kuvurwa. Noneho haba hari n'umuntu utwaye moto cyangwa se imodoka uri mu nzira atanamenye ukuntu bimeze, bagahita baba bamanuka bagakubita ibibuno by'imbunda muri paraburize cyangwa se n'aba moto bakaba bahiritse ku ruhande ngo bave mu nzira. Ubona nyine hari uburakari bukomeye byo gutaza abaturage, haba hari na ambutiyaje, ugasanga nabyo ni ikibazo gikomeye. Abaturage batangiye kuvuga bati ibingibi n'ibiki muri kudukorera ko tuba tutagize uruhare mu kwica abasirikare, ko natwe dushaka igihugu kigira umutekano, ni ukubera iki amaparaburize yacu mwaba mugiye kuyambara? Ubwo ndavuga nk'abafite imodoka, abandi batwara moto bakavuga bati ni ukubera iki duhora duhutaza umunsi ku munsi bitewe n'inkomere, nubwo zaba ari nyinshi hari ubwo ari twe tuba twabiteye, ari nacyo rero gituma n'ubundi bakomeje kuba barakara. Niyo mpamvu uvuga ko iyi myigaragambyo ishobora kuzazamo na benshi tutigeze tunatekereza. Yego reka ngushimire cyane Bwana Shukurani. Yego murakoze.